Urukundo nyarwo rushobora guhindura buri kimwe, ariko ugambana nta munsi n'umwe azigera agera ku ntsinzi ye. Ubona nanjye nshobora kuba nka owner of company. Excuse me. Ese Robert aremera gutanga ibye byose kubera urukundo? How do you feel ndi boss wawe? Ariko rero at this moment ntabwo byashoboka. Aha, yego, aha, sawa, nibyo, misiyo yabaye iyo ngiyo. Okay, sawa sawa kabisa, yego, nta kibazo. Wowe nakubwiye ngo nta kibazo, sawa, bikore gutyo nyine. Bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, ibintu bikomeje kuba byaryoha hano kuri iyi episode tugezeho. Iyi episode ni agatangaza kubera ko Iribagiza noneho yagarukanye andi makaka, ubundi bwenge bwinshi cyane, ubugome bukabije, ariko ntabwo twamushinza ko ari ubugome, ahubwo ni uko ni agahinda yatewe na Nyirantambara na Rugema. Rero Iribagiza yabajije Nyirantambara umukufi we, Nyirantambara abasha kumubwira ko ufitwe na mukuru wa Rugema ari we wawutwaye, ariko ibi byose byari ukubeshya kubera ko Nyirantambara ari we ufite uyu mukufi. Twese twarabibonye muri episode zashize ko Nyirantambara ari we wabashije kuba yatwara uyu mukufi. Noneho Kanyana, mama Kanyana yahise ahagera, abasha kubaza Nyirantambara abishe ababyeyi ba Iribagiza. Nyirantambara nawe akomeza kuvuga ati: "Njyewe nta kintu na kimwe mbiziho, ahubwo mwategereza Rugema akabanza akaza kugira ngo ari we ubasobanurira ibintu byose azi." Fabiola nawe yahise agira ubwoba bwinshi cyane, atangira gutitimira, abwira Nyirantambara ati: "Rero Nyirantambara, uvuga ukuri kubera ko ndabizi neza ko ukuzi." Ariko Nyirantambara yahise atangira gutongana cyane, ashaka no kurwana, abwira Iribagiza ko umukufe we azawubaza uwo muntu mukuru wa Rugema kubera ko ari we wabashije kuba wawutwara. Ariko Nyirantambara yakomeje agira amahane menshi cyane. Bamubaza ku rupfu rw'ababyeyi ba Iribagiza, Nyirantambara ahita akomeza gutera amahane cyane, ashaka gukubita mama Kanyana kubera ko ari we wari uri kumubaza. Mama Kanyana noneho abonye ibintu bikomeye, ahita avuga ati: "Igihe kizagera ukuri kuzajya ahagaragara. Iribagiza, wowe tuza, ibintu bizaca mu mucyo, bizagerwaho." Ariko turabizi ko Nyirantambara na Rugema ari bo babashije kuba bakica ababyeyi ba Iribagiza. Mwese murabizi, ni uko Iribagiza atarabasha kubibuka neza ngo abashyire hanze ahagaragara. Ariko mwibutsa ko Rugema twasize muri episode irangiye babashije kuba bamutaba. Kamarade na Emile bafashe Rugema, babasha kuba bamutaba kugira ngo bamurekure, bahamagara Nyirantambara. Baramaze guhamagara Nyirantambara, bamwaka miliyoni 10 zose zo kuba babasha gutaburura Rugema akabasha kuba yakongera gutaha iwe. Ariko Nyirantambara ibi bintu ntabwo yabyumvishe neza kubera ko mu mutwe we tutazi ikintu kirimo, ashaka gukoresha ubwenge bwinshi ngo afite akabasha kuba yagaruza Rugema bataramwica. Rero Fabiola yamugumye iruhande, aramubwira ati: "Nyirantambara, twitange kuri polisi badufunge cyangwa dutoroke, ubundi Rugema we tumubashe kuba twamwihorera." Rero Fabiola yabwiraga Nyirantambara ububi bwabaye Emile kuba bafashe Rugema bakabasha kuba bamutaba mu mwobo, bakamutaba bagasigaza igihimba cy'umutwe, bivuze ko baraza kuba bamwica nabura miliyoni 10 bamusabye, kubera ko arizo zatuma babasha kuba barekura. Rugema. Ahantu ari ni ahantu hari mu buzima bwe, ubuzima bwe buri mu kaga. Rero niyo mpamvu Fabiola yabwiraga Nyirantambara ati babashe kuba bakitanga bajye kuri polisi cyangwa batoroke basige Rugema bitorokere bigendere, yuko Rugema ari we uzabyozwa ibyaha bye. Fabiola yahise afata umwanzuro wo kugenda, Nyirantambara ahita amubuza kubera ko Nyirantambara ari we waba usigaye mu bibazo bye wenyine kandi barabifatanyijemo. Nyirantambara yabashije kuba yabwira Fabiola ati nuramuka ugiye ukaba ukansiga muri bino bibazo ntuzongere kunyita mukuru wawe, n'ikindi gihe ntituzongere no kugira ahandi hantu duhurira mu buzima, yuko uramutse ugiye ukansiga muri ibi bibazo nakumerera nabi. Nyirantambara rero yari afite umujinya mwinshi cyane kubera ko yari ageze ubwoba yuko Fabiola yabasha kuba yamusiga muri ibi bibazo, kandi Fabiola yabashije kuba yabwira Nyirantambara ko bafata urugendo bakigendera Rugema bakamusiga. Rero nicyo cyatumye Fabiola nawe abasha kuba yagaruka. Nyirantambara yahise ahamagara ku bandi bantu b'amabandi bamwe bajya bamukorera akazi iyo agize ikintu ashaka kuba yakora cyangwa aba Rugema agakoresha. Rero nibo yahamagaye yo kuba babasha kuba bajya kwica Kamarade na Emile kubera ko 10 miliyoni bamwatse yabashije kuba yazibura. Rero abantu benshi muri kubaza ngo iyi filimi biraza kugenda gute? Rero nimba ubashije kuba wagera kuri uyu munota turi kumwe, jya muri comment wandikemo igitekerezo cyawe. Nurangiza nuba udashoboye kwandika igitekerezo cyawe, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uyu munota hari abantu twabashije kuba twahagerana. Abakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, murabizi turi aba mbere kubagezaho ibintu byiza bigiye bitandukanye. Rero nawe mushyashya, kora kuri iryo jambo ryanditseho subscribe. Turashaka kuzuza 50,000. Murabona ko tumaze kugira aba subscribers benshi cyane kubera uruhare rwanyu mugenda mushyira muri izi video zacu tugenda dukora. Nicyo gituma natwe tugumya kubagezaho video z'ubwenge nziza kandi nyinshi igihe ku gihe. Rero hano twabonye ko Kanyana noneho we yavuze ukuri kose, abashije kuba yamenya ko Iribageza, ariko Nyirantambara we byamunaniye kuvuga ukuri, byamunaniye no gutoroka ngo cyangwa ngo yitange. Ibya Nyirantambara ntaha twabisigiye. Noneho mwabonye ko mushiki wa Cyusa yabashije kuba yakunda musaza wa Iribagiza. Rero ibi ni ibintu byateye abantu urujijo cyane, kandi twabonye ko na Kanyana, abantu turebana iyi filimi, mwabonye ko na Kanyana yabashije kuba yakunda musaza wa Iribagiza, kubera yuko nawe yaramubwiye ati babonye aje kureba Iribagiza, Kanyana ahita amubwira ati nk'uyu nguyu akaramuka abaye umugabo wanjye byaba ari ibyishimo gusa. Kanyana rero yari ari kwiseka cyane, avuga neza cyane, yarebye musaza wa Iribagiza yumva aramukunze cyane, kandi tubonye na mushiki wa Cyusa ko abashije kuba yakunda musaza wa Iribagiza. Urumva ko rero uyu musaza wa Iribagiza bagiye kumurwanira ari abakobwa babiri. Iyi filimi igiye kugera ahantu iryoshye cyane kubera ko tuva mu bwiza tujya mu bundi. Iyi filimi rero niyo mpamvu natwe duhitamo kuyibagezaho, tukabagezaho n'ibintu bizakurikiraho mu bigiye bitandukanye. Rero nimba nawe ubasha kuba wadukunda, kanda subscribe kugira ngo ube wabasha kujya ureba izindi video zacu zigiye zitandukanye, ujye no muri comment ubitubwire. Nanone twabonye ko Rugema babashije kuba bamucukurira umwobo bakamutaba bagasiga umutwe wonyine, bakaba batse 10 miliyoni kugira ngo Rugema abashe kuba yabasha gutabururwa aho hantu yatabwe. Ese izi 10 miliyoni Nyirantambara arazibona? Byose nibyo tugiye kwitega. Mwabonye ko nanone musaza wa Iribagiza yumvishe Nyirantambara ari guhamagara imitwe y'amabandi, imitwe y'amabandi. Mwabonye ko rero musaza wa Iribagiza yabashije kuba yakumva Nyirantambara ari guhamagara imitwe y'amabandi ngo ijye kwica Kamarade na Emile kugira ngo babashe kuba barokora Rugema. Se ibi bintu biraza kubahira? Byose byose nibyo byari byatuzanye ngo tubasobanurire. Nimba ugeze kuri uyu munota tukiri kumwe, kanda subscribe ufungure inzogera kugira ngo tuzajye tubashe kubana.